Iyo uvuze igisirikare, abantu benshi bahita batekereza ku basirikare bari ku rugamba, bitwaje intwaro cyangwa bari mu myitozo ikomeye. Ariko se, ninde urinda amategeko n'ubunyamwuga imbere muri icyo gisirikare ubwacyo? Ninde ugenzura ko amabwiriza yubahirizwa kandi ko discipline ikomeza kuba inkingi y'ingabo z'umwuga? Muri Rwanda Defence Force (RDF), kimwe mu bisubizo by'icyo kibazo ni Rwanda Military Police. Mu ngabo z'u Rwanda, buri mutwe ugira inshingano zawo. Hari abakora ibikorwa by'ubwirinzi, hari abahugurwa mu mirimo itandukanye ya gisirikare, kandi hari n'abashyigikira ibikorwa byihariye. Muri ayo mashami yose, Rwanda Military Police ifite umwanya wihariye kubera inshingano zayo zishingiye ku kubungabunga amategeko, discipline ndetse n'imikorere inoze ya gisirikare. Hari abatekereza ko aba basirikare baba ari abarinzi b'amarembo y'ibirindiro gusa. Ni igitekerezo gikunze kubaho, ariko ntabwo gisobanura neza uruhare rwabo. Akazi ka Rwanda Military Police karagutse kurushaho, kuko kagamije gufasha kugira ngo ibikorwa bya gisirikare bikorwe mu murongo muzima wubahiriza amategeko n'amabwiriza ya RDF. Ni umutwe washyizweho kuva mu gihe cy'intambara yo kubohora igihugu cyacu, kurwanya ibikorwa byose byanyuranye n'umurongo twari twarahawe n'umuyobozi mukuru w'urugamba rwo kubohoza igihugu cyacu, ariwe Commander in Chief. Uwo mutwe wagiye wagurirwa inshingano arizo kurinda umutekano w'igihugu ufatanije n'izindi ngabo muri rusange nk'inshingano yacu y'ibanze, ariko cyane cyane dushyira imbaraga mu kurwanya discipline ishobora kuba yagaragara kuri bamwe muri members ba RDF. Indi nshingano ni ukurinda ibikoresho ndetse n'abasirikare, gutanga umutekano mu bigo bya gisirikare. Indi nshingano yihariye dufite ni ukurinda abayobozi bakuru mu ngabo z'igihugu cyacu ndetse n'abashyitsi b'ingabo baza gusura RDF bavuye mu bihugu byo hanze. Discipline ni imwe mu nkingi z'ingenzi z'igisirikare icyo ari cyo cyose. Iyo abasirikare bubahiriza amabwiriza, bakubaha abayobozi kandi bagakora akazi kabo mu bunyangamugayo, ibi ngibi bituma igisirikare cyose gikora neza. Ni muri urwo rwego Rwanda Military Police igira uruhare rukomeye mu gushyigikira uwo muco wa gisirikare. Uyu mutwe kandi ukorana n'andi mashami ya RDF igihe bibaye ngombwa, ugafasha mu bikorwa bitandukanye byemewe n'amategeko n'amabwiriza agenga igisirikare cy'u Rwanda. Bamwe mu bawugize bahabwa amahugurwa yihariye ajyanye n'inshingano zabo, harimo kurinda abanyacyubahiro, kubungabunga umutekano mu bikorwa bya gisirikare no kongerera ubushobozi bwabo mu mirimo isaba ubunyamwuga. Ariko hari ikibazo gikomeye kidutera amatsiko. Ni gute umuntu aba umwe mu bagize Rwanda Military Police? Ni ayahe mahugurwa anyuramo? Ni iki gituma uyu mutwe wubahwa haba mu gisirikare no hanze yacyo? Ibyo nibyo tugiye gusubiriza hamwe muri iyi documentaire. Turasesengura amateka y'uyu mutwe ndetse n'inshingano zawo, imyitozo ihabwa abasirikare bawugize, indangagaciro wubakiraho n'uruhare ugira mu mikorere ya RDF. Nge nitwa Bakis Christian. Buri mutwe ukomeye ugira aho watangiriye. Rwanda Military Police nayo ifite amateka ashingiye ku rugendo rwo kubaka igisirikare kigendera ku mategeko, discipline ndetse n'ubunyamwuga. Nyuma y'uko u Rwanda rutangiye kongera kubaka inzego zarwo nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994, kimwe mu byashyizwe imbere ni ukubaka igisirikare gifite umurongo uhamye, kigendera ku mategeko kandi cyubahiriza amahame y'ubunyamwuga. Muri urwo rwego kubaka no kuvugurura Rwanda Defence Force, habayemo gukomeza guteza imbere imitwe ifite inshingano zihariye. Muri iyo mitwe harimo na Rwanda Military Police ifite uruhare mu gushyigikira iyubahirizwa rya discipline n'amategeko ya gisirikare. Nk'uko bigaragazwa n'amakuru rusange atangazwa na Rwanda Defence Force, Military Police ni umwe mu mitwe ifasha gukomeza umurongo, imyitwarire myiza n'iyubahirizwa ry'amabwiriza mu ngabo. Uko imyaka yagiye ishira, inshingano z'uyu mutwe nazo zagiye zongera gukomera, zijyanye n'iterambere rya RDF ndetse n'uruhare rw'u Rwanda mu bikorwa bitandukanye by'umutekano n'amahoro.
Icyatumye uyu mutwe ukomeza kwiyubaka si ukubera ubwinshi bw'abawugize, ahubwo ni ugushyira imbere disipurine, kubaha amategeko n'ubunyamwuga mu kazi ka buri munsi. Uyu munsi iyo abantu babonye abasirikare ba Military Police bambaye ingofero zitukura, akenshi babona isura y'uyu mutwe, ariko inyuma y'iyo sura hari imyaka yo kubaka ubushobozi, amahugurwa n'umuco w'akazi ushingiye ku nshingano. Amateka ya Rwanda Military Police agaragaza ko igisirikare gikomeye kitubaka n'intwaro gusa, cyubakwa n'abantu bubaha amategeko, bakorera hamwe kandi bashyira igihugu imbere. Ariko se ni iki aba basirikare bakora umunsi ku wundi? Ni izihe nshingano zabo nyamukuru? Kuki uyu mutwe ufatwa nk'umwe mu nkingi zifasha RDF gukomeza disipurine n'ubunyamwuga? Mu gice gikurikira tugiye kwinjira mu nshingano za Rwanda Military Police, tumenye impamvu uruhare rwabo rurenze kuri ibyo abantu benshi babona bakora. Nta muntu ubyuka mu gitondo ngo abe Military Police. Mbere yo kwambara ingofero itukura habanza urugendo rurerure rwubakiye kuri disipurine, imyitozo ndetse n'indangagaciro z'igisirikare. Nk'uko bisanzwe muri Rwanda Defence Force, kuba umusirikare bisaba kubanza kuzuza ibisabwa mu kwinjira mu gisirikare no kunyura mu mahugurwa ategura umusirikare mwiza. Nyuma y'iby'ibanze, bamwe mu basirikare bashobora guhabwa amahugurwa yihariye bitewe n'inshingano bagenewe mu mitwe itandukanye ya RDF. Harimo n'aboherezwa gukora inshingano za Rwanda Military Police. Icyo bivuze ni uko kuba Military Police atari intangiriro y'urugendo, ahubwo ari icyiciro umuntu ageraho nyuma yo kugaragaza ubushobozi, disipurine ndetse n'ubunyamwuga busabwa mu gisirikare. Imyitozo ihabwa abasirikare ba Military Police iba igamije kubategura gukora inshingano zabo hakurikijwe amategeko ya gisirikare n'amahame y'ubunyamwuga. Icyo abaturage babona ni umusaruro w'ayo mahugurwa: umusirikare uvuga make, ukora neza, ufata ibyemezo mu bwitonzi kandi agashyira imbere amategeko no kuyubahiriza. Muri RDF, disipurine ntabwo iba ari amagambo, ni umuco. Niyo mpamvu buri musirikare ahugurwa gukora inshingano ze mu bunyangamugayo, kubaha amategeko ndetse no kurinda icyubahiro cy'igisirikare. Ku basirikare ba Military Police, ayo mahame aba ariyo shingiro ry'inshingano zabo za buri munsi. Ariko si yo habaye parade ya gisirikare, ibirori bikomeye by'igihugu cyangwa uruzinduko rw'abashyitsi bakomeye, ni uruhe ruhare rwa Rwanda Military Police? Abantu benshi babona umusaruro, ariko ntibabona urugendo rwagejeje kuri uwo musaruro. Iyo ubonye umusirikare wa Rwanda Military Police ahagaze adahumbya, agenda mu murongo utunganye, cyangwa se akora inshingano ze atuje kandi yizeye, hari ikintu kimwe uba utabona. Imyaka ndetse n'amasaha menshi y'imyitozo byamugejeje kuri icyo kintu. Mu gisirikare, imyitozo ntabwo iba igamije gusa kongera imbaraga z'umubiri, iba igamije kubaka umuntu ushobora gufata icyemezo gikwiye mu gihe gikwiye, agatuza no mu bihe bikomeye. Abasirikare ba RDF bahabwa amahugurwa atandukanye bitewe n'inshingano zabo. Abakora muri Military Police nabo bahabwa amahugurwa abafasha kuzuza inshingano zabo mu buryo bwubahiriza amategeko ya gisirikare n'ubunyamwuga. Gusobanukirwa amategeko, kubaha urwego rw'ubuyobozi, gukorera hamwe nk'itsinda ndetse no gukomeza gukora neza mu bihe bisaba kwihangana. Ibi ni bimwe mu ndangagaciro zubakwa binyuze mu myitozo. Hari iminsi yo kwiga, hari iminsi yo gukora imyitozo ngororamubiri, hari igihe cyo kongera ubumenyi n'igihe cyo gusuzuma niba ibyo wize ubishyira mu bikorwa. Mu gisirikare kwiga ntibihagarara. Intego si ukugira umuntu ukomeye gusa, intego ni ukugira umusirikare ushobora gusohoza inshingano ze mu bwitonzi, mu kuri ndetse no mu bunyamwuga. Iyi niyo mpamvu iyo ubonye umusirikare wa Military Police akora akazi ke mu ituze, akenshi uba ureba umusaruro w'ibihumbi by'amasaha y'imyitozo yakoze kugira ngo abe ageze ku rwego nk'urwo.
Ushobora kwibaza uti ubundi ni iki gituma wamenya umusirikare wa Military Police? Ese kuki bambara ingofero zitukura? Ese imyambaro n'ibikoresho byabo bifite ubuhe busobanuro? Komeza ubane nanjye muri iki kiganiro kugira ngo urusheho kumenya byose ku mateka ndetse n'ubusobanuro bwa Rwanda Military Police. Iyo umuhango wa gisirikare urangiye, imodoka zitashye ndetse n'imbaga y'abantu itashye, benshi batekereza ko inshingano za Military Police nazo ziba zirangiye, ariko ukuri nuko aribwo ubuzima bwabo busanzwe bukomeza. Buri munsi utangira gahunda iteguye. Igihe ni kimwe mu bintu bihabwa agaciro gakomeye mu gisirikare. Gukererwa cyangwa kutubahiriza amabwiriza ntabwo bifatwa nk'ikosa rito, kuko discipline ariyo nkingi y'imikorere yose. Abasirikare bahora bakomeza kwiyungura ubumenyi no gukomeza imyitozo kugira ngo bagume biteguye gukora inshingano zabo igihe cyose bibaye ngombwa. Mu gisirikare, kwiga no kwitoza ni urugendo ruhoraho. Icyo aba basirikare bahuriyeho ni uko buri wese asabwa gukora inshingano ze mu bwitonzi, mu kubaha amategeko ndetse no kurinda icyubahiro cya Rwanda Defence Force. Mu gisirikare, umuntu ntaba ahagarariye izina rye gusa, aba ahagarariye umutwe abarizwamo, bagenzi be ndetse n'igihugu akorera. Niyo mpamvu imyitwarire ya buri munsi yahabwa agaciro gakomeye. Ariko si uruhare rwa Military Police rurangirira imbere mu gihugu gusa, cyangwa hari n'aho bagira uruhare ku rwego mpuzamahanga. Iyo bavuze Rwanda Defence Force, abantu benshi bahita batekereza ku kurinda imbibi z'igihugu, ariko inshingano z'ingabo z'u Rwanda zageze no ku rwego mpuzamahanga, aho zagiye zigira uruhare mu bikorwa byo kubungabunga amahoro. Mu myaka ishize, u Rwanda rwabaye kimwe mu bihugu byohereje abasirikare n'abapolisi mu butumwa bwa kubungabunga amahoro, buyobowe n'umuryango w'abibumbye ndetse n'indi miryango mpuzamahanga. Ibyo byatumye RDF imenyekana nk'igisirikare gifite ubunyamwuga n'ubushobozi mu gusohoza inshingano zacyo. Muri ibyo bikorwa, umutwe wa Military Police ushobora kugira uruhare bitewe n'imiterere y'inshingano n'igenwa ry'ubuyobozi bwa gisirikare. Mu Rwanda, imbere mu gihugu, abaturage bakunze kubona Military Police mu nshingano za gisirikare, mu myiyereko ya gisirikare ndetse no mu bindi bikorwa byemewe bisaba kubungabunga gahunda y'iyubahirizwa ry'amabwiriza. Icyizere cyubakwa n'igisirikare ntigishingira gusa ku bushobozi bwo kurinda igihugu, ahubwo izo ndangagaciro ni zimwe mu bituma RDF ikomeza kubaka ubufatanye n'izindi nzego ndetse n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga. Ku rwego mpuzamahanga, buri musirikare uhagarariye u Rwanda abahagarariye indangagaciro z'igihugu. Niyo mpamvu imyitwarire, discipline n'ubunyamwuga bihabwa agaciro gakomeye. Ariko nubwo abaturage benshi babona Military Police mu bikorwa bitandukanye, hari ibintu byinshi biyivugwaho abantu benshi batigeze bamenya cyangwa se bakabyitiranya n'ibitari byo. Mu gice gikurikira, njye nawe tugiye kurebera hamwe ibyo abantu benshi batazi kuri Rwanda Military Police, dutandukanye ukuri n'ibyo abantu bakunze kwibeshyaho, dushingiye ku makuru rusange yemewe. Hari igihe abantu bareba Military Police bakayifata nk'umutwe ushinzwe gusa kuyobora ibinyabiziga bya gisirikare cyangwa guhagarara mu birori, ariko iyo ni imwe mu myumvire idahura n'ukuri kose. Icya mbere abantu benshi batazi nuko inshingano za Rwanda Military Police zirenze ibyo abaturage babona n'amaso. Nk'uko RDF bitangaza, uyu mutwe ushyigikira iyubahirizwa rya discipline n'amategeko ya gisirikare, kandi ugakora inshingano zawo hakurikije amabwiriza n'ubuyobozi bwa gisirikare. Icya kabiri, ntabwo buri musirikare wambaye ingofero itukura aba ari gukora inshingano zimwe. Imiterere y'inshingano ishobora gutandukana bitewe n'igikorwa arimo cyangwa amabwiriza yahawe. Icya gatatu, nubwo abaturage babona ibikorwa bimwe na bimwe bya Military Police, hari indi mirimo myinshi idakorerwa mu ruhame. Nk'uko bimeze no mu zindi ngabo ku isi, ntabwo ibisobanuro by'imikorere ya buri munsi bitangazwa ku mugaragaro.
Icya kane, disipurine ntabwo ireba gusa abasirikare bakoze amakosa, ni ihame rigenga buri musirikare wa RDF kandi Military Police ibimwe mu mitwe ifasha ko iryo hame rikomeza kubahirizwa. Icya gatanu, abantu benshi batekereza ko imbaraga z'umusirikare zipimirwa ku ntwaro atwaye. Mu by'ukuri mu gisirikare ubunyamwuga, kubaha amategeko no kwifata ni bimwe mu bipimo by'ingenzi umusirikare biranga umusirikare mwiza. Ibi byose bitwereka ko ishusho abaturage babona hari agace gato k'ukuri. Inyuma y'iyo sura hari amahugurwa, indangagaciro n'inshingano zituma Military Police iba kimwe mu bice bifasha RDF gukomeza kubahiriza disipurine ndetse n'ubunyamwuga. Kuva ku munota wa mbere twakurikiranye amateka, inshingano n'uruhare rwa Rwanda Military Police, ariko hari isomo rimwe riruta indi yose. Imbaraga z'igisirikare ntizipimirwa gusa ku bikoresho gifite cyangwa ku mubare w'abasirikare, zipimirwa no ku rwego rw'ubunyamwuga, iyubahirizwa ry'amategeko ndetse n'ubushobozi bwo gukora inshingano mu murongo umwe. Rwanda Military Police ni umwe mu mitwe igira uruhare muri urwo rugendo rwo gukomeza disipurine n'iyubahirizwa ry'amabwiriza muri Rwanda Defence Force. Ni uruhare rutagaragara buri gihe ariko rufite akamaro mu mikorere y'igisirikare. Iyo ubona umuhango wa gisirikare wagenze neza, iyo ubona umurongo n'ituze mu bikorwa bya gisirikare, cyangwa iyo ubona abasirikare bakora inshingano zabo mu bunyamwuga, uba ubona umusaruro w'indangagaciro zubakwa buri munsi. Iyi documentaire ntiyari igamije guhishura amabanga ya gisirikare cyangwa gusobanura imikorere itatangazwa ku mugaragaro. Yari igamije gusobanukirwa uruhare rwa Rwanda Military Police hashingiwe ku makuru rusange atangazwa n'inzego zemewe. Mu isi ihora ihinduka, ibihugu byose bigakenera inzego zifite ubushobozi bwo kubungabunga gahunda, kubaha amategeko ndetse no kurinda icyizere abaturage bafitiye inzego z'umutekano. Mu Rwanda Military Police ni imwe mu nzego zigira uruhare muri izo nshingano. Disipurine ntabwo ari ijambo rikoreshwa mu gisirikare gusa, ni indangagaciro ishobora kubaka umuntu, ikubaka ikipe kandi ikubaka igihugu. Njye nitwa Bakis Christian, ndagushimiye kuba wabanye nanjye muri iki kiganiro. Ntiwibagirwe gukanda like, subscribe ndetse no gusangiza iyi video abandi kugira ngo nabo bamenye amateka n'uruhare rwa Rwanda Military Police.